Ndabaramukije mu izina rya Yesu kandi ndabashimira ko mwahisemo gufata umwanya ngo mukurikire ijambo ry'Imana aka kanya. Jewe urimo kuvugana namwe mu by'ukuri ndumva ari igiciro gikomeye cyane kubana nawe uyu mwanya ukumva ijambo ry'Imana. Ndakwizeza ntashidikanya yuko utari busigara uko waruri, kubera ko Imana ntabwo igikora ibintu idafitemo imibare cyangwa se ngo byungure ubwami bwayo, kubera ko ari izi bikwiriye gukorwa munsi y'ijuru ndetse no mu ijuru kubw'icyubahiro cyayo. Imana iguha umugisha. Rero nagira ngo ngusabe njyewe nawe aka kanya dusengane. Data mu izina ryera rya Yesu Kristo ngo haye icyubahiro, ndagushimira uyu mwanya w'umugisha ngiye kuba mbumbura akanwa kanjye mvuga ijambo ryawe. Ndakwinginze ihoraho kugira ngo mwami umugambi wawe watumye uyu mwanya ubaho, watumye iri jambo ryawe rishyirwaho, watumye urema umuntu kugira ngo abeho kandi akumvire, usohora aka kanya mu izina rya Yesu. Uha umugisha umuntu wese urimo kumvira ijambo, icyubahiro n'ubutware bigusubira. Urakoze Mwuka Wera yuko uryaguye mu mutima w'umuntu urimo kuryumva kandi ukabasha kurikoresha icyatumye ribaho uyu munsi. Izina ryawe rihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu umwami wacu, amen. Ngufitiye umutwe w'ijambo uvuga ngo kubaho ubuzima bwejejwe mu isi yanduye. Mu by'ukuri iyi si ifite ibyanduza byinshi. Mbere yarabanje ihumanywa na Satani kubera kutubaha Imana. Imana iramuca, imuca mu ijuru, imujugunya ku isi. Iyo si rero Imana yashimye ko jewe nawe ariyo tubaho, turabiziringira Imana, turabizera Kristo. Ndetse n'utarakizwa uyu munsi ngo watuza akanwa kawe ko Yesu ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, nagira ngo nkubwire ngo Imana iragukunda kandi birashoboka yuko ubaho ukaba uwera mu isi yanduye, irimo ibyaha, irimo ibyago, irimo imibabaro, irimo amakuba, kubera ko imbaraga ziguhesha kubaho mu isi yanduye wejejwe ntabwo ari imbaraga z'umuntu, ntabwo ari imbaraga z'amaraso n'umubiri, ntabwo ari DNA wakuye ku mubyeyi wawe cyangwa ku babyeyi bawe bombi, ahubwo ni ubutware bwabonetse igorogota ku musaraba igihe Kristo wanesheje urupfu n'ikuzimu, yabashaga kumanikwa hagati y'isi n'ijuru kugira ngo umwana w'umuntu yongere agarure ubumwe n'Imana. Mu yandi magambo niwe utwunga na Data, niwe wabaye umuhuza wacu n'Imana mu gihe twari tumaze gutandukanywa nayo bitewe n'ibyaha n'ibicumuro. Uyu mugoroba rero cyangwa se aka kanya aho unyumva hose uri n'amasaha yose urimo, yaba mu gitondo yaba nijoro, ntabwo nzi ahariho ku isi hatandukanye, nagira ngo nkubwire ngo haracyari ubuntu bw'Imana, haracyari umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Igambiriye kukugirira neza kandi neza yayo inyura mu kuguhindura, iguhinduye umutima, iguhinduye imyumvire, iguhinduye ibitekerezo. Ndetse Imana yacu ni umutunzi wa byose. Uko ari umutunzi w'imbabazi ni nako ari umutunzi w'ifeza n'izahabu n'ibindi byose by'igiciro. Iyo yamanukiye kuguhindura ntabwo ihindura kimwe gusa, ahubwo ihindura byose. Ndakwinginze rero uyu mwanya kugira ngo niwumva ijambo ry'Imana ntiwinangire umutima, ahubwo uhindukire rwose kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro, yaba ku buzima bwawe ndetse no ku buzima bw'abagukomokaho, kubera ko umuntu yahindutse mubi abamwegereye ubwo bubi bubageraho, iyo abaye mwiza abari muri hafi nabwo ubwo bwiza bubageraho. Rero nagira ngo nkubwire ngo muri aka kanya ndimo ndakubwira ngo birashoboka hamwe na Kristo n'Umwuka Wera w'Imana kubaho ubuzima bwejejwe, kubaho ubuzima bwera bw'ubukristo mu isi yanduye. Ntabwo ari ibintu byoroshye, ni ibintu bivunanye biremereye, kubera ko si yaremewe, ntabwo yaremewe kwera, ntabwo ibayeho mu gihe cyo kwera. Icyakora igihe kizagera ubwo Imana izatsemba gukiranirwa kose n'urupfu n'imibabaro n'ibibi byose bituma abantu bahinduka babi. Icyo gihe nikigera haraho isi izabidekarawe kwera, ariko uyu munsi ndiho jewe nawe ni umunsi urimo intambara, ni igihe kirimo ibibazo, ni igihe kirimo amakuba n'ibyago, ariko uko biri kose ugomba kubaho ubuzima bwejejwe kandi uri mu isi yanduye. Haleluya. Rero nagira ngo nkubwire ngo kubaho imibereho yejejwe cyangwa se imibereho igaragaza Imana, ireflectinga kubaho kwa Kristo, igaragaza presence y'Imana mu buzima bwawe cyangwa kubaho kwayo, birashoboka kandi bishoboka bitewe n'iki? No kumvira icyo ijambo ry'Imana rivuga.
ijambo ry'Imana iri ngiri Bibiliya yera, ukwiriye kubaho uri umukristo usoma ijambo ry'Imana. Umuntu udasoma ijambo ry'Imana biragoye cyane ko abasha gusa n'Imana, kubera ko ijambo ry'umubyeyi iyo ubana nawe ukamwumvira rituma umubyeyi akwishimira, n'abantu bakubona bakavuga ngo ariko uyu mwana asa na se cyangwa asa na nyina, ahari atari isura gusa ahubwo ari mu bikorwa. Impamvu ni iyi, ni uko uwo mubyeyi aba yarafashe igihe cyo kukurera, agafata igihe cyo kugutoza indangagaciro zaba ize bwite abona zikwiriye nk'umubyeyi, zaba n'iz'umuryango nawe yabashije gusoromaho akaba uwo ari we mu gihe cye. Rero iyo umuntu ateze Imana amatwi agasoma ijambo ry'Imana, ariho hantu ivuganira natwe, mu by'ukuri birashoboka ndetse cyane igihe uryumviye kubasha kubaho imibereho yejejwe, yera, ikiranuka kandi mu isi yanduye. Kubera yuko isi ntabwo igufiteho ubutware, wowe ubwawe uri umutware, uri umwana w'Imana isumba byose. Imana yakuremye mu ishusho yayo, iguha ubutware n'ubushobozi bwayo. Ntibyarangirira aho ngaho, Satani ashyizeho urwandiko rwo kugutsindisha no kuguciraho iteka. Imana itanga Yesu umwana wayo w'ikinege kugira ngo abashe kugupfira, akozeho ibyaha n'ibicumuro, afata kwera kwe no gukiranuka kwe n'ubumana bwe, abugurana gukiranirwa kwacu kugira ngo aduheshe ubwo burenganzira bwo kwinjira mu kwera kw'Imana, bwo kubaho imibereho yo kwera no guhesha Imana icyubahiro. Rero birashoboka ndetse cyane, ariko bishoboka gute? Bishobokera abizera Imana, bishobokera abafite ibyiringiro by'uko ibyo abantu batashobora Imana ibishobora kandi cyane. Bishobokera ndetse nanone umuntu ugerageza kwitondera ijambo ry'Imana akarishyira mu bikorwa, kubera kutitondera ijambo ry'Imana, utabashije kumva icyo Bibiliya ijambo ry'Imana rivuga ngo uhindure imyumvire yawe n'imikorere yawe, ntago bishoboka rwose yuko ubaho ubuzima bwejejwe. Inyamara Imana iravuze mu ijambo ryayo ngo igihe kizagera ubwo iyi si izaba imaze gukurwaho. Mbere yuko ikurwaho ngo yibagirane, Kristo azaza gutwara itorero yapfiriye, intore ze zitunganijwe, zatunganijwe n'amaraso ye, zikezwa kandi zigagerwa ku kigero gishyitse, ngo azatwara itorero ritariho ikizinga n'umunkanyari. Ubaye utemera ko kwera n'ubuzima bwejejwe bibaho, waba uhakanye iryo jambo ry'Imana, kubera ko waba uvuga ko bidashoboka kubaho udafite ikizinga n'umunkanyari. Ariko ibyo ngibyo bishobokera abizera, ntabwo bishobokera umuntu wese. Haleluya! Kubera yuko ubuzima bwo kwiringira Kristo butandukanye n'ubuzima bwo kwiringira ibindi bintu byose. Birashoboka ko umuntu yezwa arara ku buriri bumwe n'undi, basangira indyo imwe, yaba ari ibitunga umubiri, byaba ari ibyo bambara bituruka hamwe, kandi undi ntiyezwe. Bitewe n'iki? Nuko umwe yizera Imana, umutima we akawukoresha ibihesha Imana icyubahiro no gushakisha icyanezeza Imana, mu gihe undi yumva bitamureba. Haleluya! Nagira ngo dusome ijambo ry'Imana muri Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa 13, twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa 13 haravuga ngo ibyo kwera mu ngeso ni ku mutwe uvuga, nuko mukenyere mu mitima yanyu, mwirinde ibisindisha, mwiringire rwose impano y'ubuntu muzazanirwa ubwo Yesu Kristo azahishurwa. Mube nk'abana bumvira, ntimwishushanye n'irari mwagiraga kera mukiri injiji, ahubwo nk'uko uwabahamagaye ari uwera, abe ariko namwe muba abera mu ngeso zanyu zose, kuko byanditswe ngo muzaba abera kuko ndi uwera. Kandi uwo mwambaza mukamwita so, ari ucira umuntu wese urubanza rukwiriye ibyo yakoze, ntarobanure ku butoni, mumare iminsi y'ubusuhuke bwanyu mutinya, kuko muzi yuko ibyo mwacungujwe ngo muve mu ngeso zanyu zitagira umumaro mwatojwe na ba sekuruza banyu, atari ibyangirika nk'ifeza cyangwa izahabu. Haleluya! Ahubwo mwacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi, nk'ay'umwana w'intama utagira inenge cyangwa ibara, ariyo ya Kristo. Imana nihimbazwe cyane. Nk'uko ibyo mwacungujwe kugira ngo mukurwe mu ngeso zanyu, mwigishijwe na ba sogokuruza banyu, mukurwe mu byaha, mukurwe mu bujiji bwo kutamenya Imana n'ijambo ryayo, ngo kubera ko ari iby'agaciro, ngo ndetse biruta ifeza n'izahabu. Imana nihabwa icyubahiro. Aha ngaha Petero abivuga, yagize avuga ngo mwatojwe
cyangwa se mwahuguriwe, mwahawe training, ariryo jambo ry'Imana, mwamenyeshejwe ukuri kubasha kubakiza ubujiji, kubasha kubakura mu butamenya, kubasha kubabatura mu byaha, ngo na kamere mwatoje na basogokuruza banyu. Imana nihimbazwe cyane. Ngo nuko rero mwezwe nk'uko nguwo wabacunguye yera, ngo kubera ko yaravuze ngo nzabeza mbatunganye, nzabahindura bera kuko nanjye ndi uwera. Imana nihabwa icyubahiro. Niba Imana yarakuremye nta ruharo bugezemo, ubwo Imana yabashije kuguteranyiriza mu nda y'umubyeyi wawe amagufwa n'imisokoro n'umubiri, ukaza kumenya ubwenge ugasanga uri ku isi, umubyeyi wakubyaye akabona twita akabona byara atazi ukuntu byagenze ahatagaragara. Nagira ngo nkubwire ngo birashoboka kubaho mu mibereho yejejwe, bitavuze ko atari mu mibereho y'intambara cyangwa se mu mibereho ya rimwe na rimwe ubona ibisa n'ibikurushya bikuremerera, ariko ubasha kubaho imibereho yejejwe niba uri muri Kristo Yesu ari ushoreyemo imizi. Imana nihabwa icyubahiro. Ubundi aho igiti kinyunyuza ibigitunga niho mbese gisa nabyo. Niba giteye ahantu ku mugezi ucyuhira, kiratoha kikagira amashami kikera imbuto niyo haba ari mu gihe cy'umwuma cy'izuba. Iyo giteye mu butayu niyo handi imvura igwa cyo kiragagara kikuma kigakokoka. Bitewe n'iki? Ntabwo igiti cyuhirwa aharaho nuko ikirere cyakingutse gusa, ahubwo amazi akigirira umumaro ntabwo aragwa ku mababi naho gishoreye imizi. Imana yacu nishimwe cyane. Niba imizi yawe ishoreye muri Kristo Yesu, kubera ko Kristo ari uwera, ubasha kwera kandi ukabaho mu mibereho yejejwe. Niba ushoreye imizi muri kamere, uzaba umunyakamere niyo wajya ahantu bahimbaza bugacya bukira bakaramya bugatandukana. Haleluya. Imana nishimwe cyane. Gusa Imana yakuremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, ndetse iravuga ngo mu minsi yose yo kubaho kwawe mubeho mufite ubwoba, muhinda umushitsi, ngo kubera yuko muri abasuhuke, kubera ko turi abashyitsi n'abimukira muri iyi si. Ku bantu bajye bagenda mu ndege, iyo uri muri transit ntabwo usasa ngo uryame, ntabwo ushobora kujya kuri chat ngo uhugireho urangare, ahubwo uhora ucunganwa n'amasaha, ureba kuri screen ngo urebe flight yawe ari isaha zingahe, indege iri bukujyana iri hehe. Kubera iki? Kubera ko ubuziko uparitse akanya gato, utuje umwanya mutoya, ariko urugendo rwawe rugikomeje kugeza kuri final destination. Imana nihimbazwe cyane. Muri iyi si rero naho tuhari turi abashyitsi n'abimukira. Petero yaranditse aravuga ngo mubeho mutinya muhinda umushitsi, ngo muri iki gihe cy'ubusuhuke bwanyu. Haleluya. Mu yandi magambo, igihugu cyacu no mwijuru, aho tuzaba niho Kristo ari, aho tujya niho umwami Imana iri. Aha rero tuhari mu rugendo, turanyuramo, turakomeza tugenda, byasakuza, byavuga, byaruhanya, warira, wasonza, wanezerwa cyane umunezero w'akabura rugero, kwambara iby'igiciro cyinshi, wabura na bikeya. Nagira ngo nkubwire ngo iyi ngiyi ni inzira, ni ahantu urimo kunyura, ni transit yawe, ntabwo ari yo final destination yawe. Imana nihimbazwe cyane. Niyo mpamvu ukwiriye kubaho wumva utari comfortable, wumva utanyuzwe n'ibyo ubona ngo udamarare, ahubwo ukahaba wumva uri mu icumbi, urimo ukomeza urugendo uko bukeye n'uko bwije, urugendo rwawe rwa gikristo rufite aho ruva kandi rufite n'aho rugana. Haleluya. Imana nihimbazwe cyane. Muri iyi si ntabwo ari ahantu ho kuvugiriza impundu, kubera yuko turacyari mu rugendo. Ntabwo ari ahantu uvuga ngo ntuye imitwaro yose ndaruhutse nguwe neza. Oya, ubundi nutura imitwaro uri mu rugendo uzaba wamaze kurusubika, kubera yuko umugenzi agirwa n'imitwaro, umugenzi agirwa no kugira icyo yitwaje. Imana nihimbazwe cyane. Nushaka ku isi ikuri organizinga ku rugero rushyitse, wumva rwose waragezeyo. Nagira ngo nkubwire ngo mwene data, umaze kugurana umugabane w'igiciro, urimo kuwutakaza usingira ibidafite umumaro, kubera yuko umwami wawe yakuremeye kuzaba mu ijuru ritagira umubabaro, ritagira ibyago, ritagira agahinda, ritabamo gupfa no gupfusha, ritabamo gusonza no kwiganyira, ahubwo ribamo amashimwe byuzuye byose. Ndetse Bibiliya ivuga ngo nibyo amaso yacu atarareba. Imana yacu nihabwa icyubahiro. Haleluya. Imana ni nziza kubayitegereza, kubayishaka, kubayiringira, kubayishikamishaho umutima.
Imana nihabwa icyubahiro. Nagira ngo nkubwire ngo uri umuntu udasanzwe, nubwo wavutse nk'uko abandi bavuka, nubwo wambara nk'uko bambara, aharaho nubwo ubayeho mu buzima buciriritse kurusha ubw'abandi benshi, ariko uri umwana w'Imana isumba byose. Aho waba uri hose ukwiriye guharanira kubaho mu buzima butanduye, mu buzima bufitanye network n'umwami wawe, mu buzima bufitanye connection n'umuremyi wawe, mu buzima bufitanye ubusabane na Kristo wagucunguye, mu buzima bwumva icyo Umwuka Wera w'Imana avuga, kubera yuko niwe mushorera, niwe mufasha dufite muri uru rugendo. Mu yandi magambo niwe uduha icyerekezo kugira ngo tudateshuka inzira. Imana nihabwa icyubahiro. Ntabwo nitaye kubishaka gutuma wandura byose uko bingana, bishobora kuba ari byinshi cyangwa se ari bikeya, ariko inshingano yawe si ukwandura, ahubwo inshingano ni ukwera mu isi yanduye. Imana nihimbazwe cyane. Kandi Imana yaravuze muri Yohana, iravuga ngo Kristo Yesu niwe wabivuze ngo simbasiga nk'imfubyi, ahubwo mbahaye umufasha, niwe uzabashoboza byose, akababashisha byose, akabigisha byose. Imana nihimbazwe cyane. Haleluya. Ntabwo uri wenyine muri urwo rugendo, ntabwo uri wenyine muri iyo mibereho, yaba ikomeye yaba yoroshye, yaba iruhije yaba iremereye, yaba ikunejeje cyane kabisa ukumva ugeze aho waguka ushaka kuvuza impundu. Nagira ngo nkubwire ngo uracyari muri transit, uracyari mu nzira, ntabwo uragera aho usiganirwa. Imana nihimbazwe cyane. Haleluya. Umuntu rero uri mu isi yumva yaradamaraye, yumva hari ibyo amaze gusingira byayo hakibura bikeya ngo agubwe neza, cyangwa se yega amavuga ati ndabirangije ndabishoje. Nagira ngo nkubwire ngo mu by'ukuri urimo gutakaza ubushake bw'Imana, urimo uratakaza intumbero yawe. Ibigukwiriye ni uguhagarika umutima uvuga utese ndacyari mu nzira y'umwami wanjye, ukagisha Umwuka Wera w'Imana inama, ukavuza ijambo ry'Imana, ugasoma Bibiliya, ukareba icyo bisaba umugenzi ujya mu ijuru, ukareba uko avuga, ukareba uko agenda, ukareba uko arya, ukareba uko afata ibyemezo. Nibyo bigukwiriye. Naho nudamarara ukumva warabigezemo, nagira ngo nkubwire ngo wamaze guparika kandi wamaze gutakaza intumbero y'umwami Imana, kubera ko yakuremeye kwera kuko nawe ari uwera. Haleluya. Nicyo cyatumye Imana itanga umwana wayo w'ikinege. Nagira ngo nkubwire ngo ushobora kuba uri ahantu ukavuga uti jewe ibyo bavuga ni n'ibyo abarokore ntago bindeba. Oya, kuva Imana yarakuremye nawe ubwawe ufite inshingano zo kwihesha icyubahiro, ufite inshingano zo gukora ibigaragaza ko Imana iriho, ikiranuka kandi izagororera abayikunda. Imana nihabwa icyubahiro. Haleluya. Ukwiriye rero gukizwa kubera ko ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana yakunze abari mu isi cyane muri Yohana, ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ikunda kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Nagira ngo nkubwire ngo muri Kristo harimo package ihagije yo kukwishyurira byose, yo kugushoboza byose, yo kukubashisha byose, yo kuba guhindura umwana w'ubugingo umuraganwa na Kristo. Niba waramaze kwakira umwami Yesu nk'umukiza wawe, niba uhirimbanira icyamuhesha icyubahiro, niba uhirimbanira icyahimbaza Imana mu mibereho yawe, nagira ngo nkubwire ngo ubwo nibwo butunzi bukomeye buri munsi y'ijuru. Naho ibindi byose ni ukwihangishaho, ni ukwigerageza, kandi iherezo ryabyo si ryiza. Imana nihimbazwe cyane. Iki nicyo gihe cyawe gikwiriye cyo gushaka mu maso y'Imana. Iki nicyo gihe cyawe gikwiriye cyo kugabanya urusaku na stress n'akavuyo n'umuvuduko, ahubwo ugaturiza gushaka mu maso y'Imana. Iki nicyo gihe cyawe gikwiriye cyo gutangira gushakira ubuzima bwawe muri Bibiliya, ijambo ry'Imana. Imana nihabwa icyubahiro. Iki nicyo gihe cyawe cyo gushakisha umubano na Kristo, umubano n'Umwuka Wera, relationship cyangwa se ubumwe n'isano n'ubucuti n'imibereho yo kubana n'Imana mu buzima bwawe. Imana nihimbazwe cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana none hano muri Petero ibice 2, ndahera ku murongo wa 9. Petero wa mbere 2 umurongo wa 9 haravuga ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'yabahamagaye, ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo witangaza. Kera ntimwari ubwoko, ariko none muri ubwoko bw'Imana. Kera ntimurakababarirwa, ariko none mwarababariwe.
Imana nihimbazwe cyane. Ariko wehoho uri ishyanga ryera, uri ubwoko bwatoranirijwe kubera ikiguzi Kristo yatanze ku bwawe. Yemeye kwambara icyaha, yambara ibicumuro, yambara gukiranirwa, yamburwa ubusa ku mugaragaro, amanikwa hagati y'isi n'ijuru ku karubanda, abambwa hagati y'ibisambo bibiri ku musozi bashyiragaho baruharwa, kugira ngo ibyakabaye bigukoza isoni, ibyakabaye bikuregwa, ibyakabaye bituma utsindwa ugacirwaho urubanza, abyishyure byose akugira umudendezo, ntibigarukiraho ahubwo akugira umwana w'Imana isumba byose, aguhindura umuragwa w'ubugingo ngo ndetse umuraganwa nawe. Mu yandi magambo, ufite umugabane ku Mana, mu butunzi bwayo, mu cyubahiro cyayo, mu byo ifiteho ububasha bwose ndetse no ku isi. Kubera ko iyo umaze kwakira Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe, ugaharanira kwezwa no guhimbaza Imana mu byo umenya, mu byo ubasha gushakisha byanezeza Imana, nagira ngo nkubwire ngo icyo gihe uba wamaze gusangira na Kristo imibabaro ye, igikurikiyeho uhinduka umuragwa ndetse umuraganwa na Kristo. Niko mu Baroma 8 hatubwira. Imana nishimwe cyane. Reka tuhasome twihuse umurongo Abaroma 8 umurongo wa 12. Haravuga ngo nuko rero bene data turimo umwenda ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyaha, kuko niba mukikiza ibya kamere mu mubiri muzapfa, ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama. Abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana, kuko mutahawe umwuka w'ububata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana, udutakisha uti Aba Data. Umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana, kandi ubwo turi abana bayo turi n'abaragwa, ndetse turabaraganwa na Kristo niba tubabarana nawe ngo duhanwe ubwiza nawe. 18. Mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa, kuko ndetse n'ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko guhishurirwa kw'abana b'Imana. Alleluya. Imana nihimbazwe cyane. Ntabwo twahawe umwuka w'ubwoba udusubiza mu bubata, ntabwo wahawe umwuka wo kuguciraho urubanza, ntabwo wahawe umwuka wo kwiganyira ngo biharire abandi, ntabwo wahawe umwuka wo kuba umuntu uhora upfuye bitewe nuko bukeye, ahubwo uri umutware, uri umwana w'Imana isumba byose, uri umuragwa, uri umuraganwa na Kristo. Niba umwuka w'Imana ari ukurimo kandi waramaze kwimura kamere, ngo ndetse uwo mwuka araduhamiriza. Mu yandi magambo, umwuka aravuga, umwuka arakora, umwuka ajya konfamingira bera ko mu by'ukuri bari mu nzira y'ukuri, ndetse bateshuka akababwira ngo aho ngaho urayobye, garukiraho nubwo wabonaga bikunejeje, ariko biragutandukanya no kuba umuraganwa na Kristo, biragutandukanya n'urukundo rw'Imana rwanyuze muri Kristo mu rupfu rwe n'umusaraba no kubambwa kwe no gukorwa n'isoni. Haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo Bibiliya iratubwiye ku murongo wa 18 ngo ndetse ngo ntabwo imibereho n'imibabaro y'iki gihe bikwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzabona hanyuma. N'ikimenyimenyi ngo ibyaremwe byose, ari ibiriho ku isi, ari abamarayika bera, ari abakuru 24, ari ibizima, abantu bose baremwe n'ibintu byose byaremwe ngo bitegerejanye amatsiko n'amatsiko menshi no kumva mbese bitazi ngo ni ryari hazahishurirwa umwana w'Imana isumba byose, umugeni wa Kristo uvuye mu isi. Haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo nta kintu munsi y'ijuru gishobora kuba gifite agaciro nko gukiranukira Imana ukazaharaga ubugingo buhoraho. Nta kintu munsi y'ijuru gifite agaciro nko kubaho mu buzima bw'ikiranuye n'Imana na Kristo wagucunguye. Nta kintu munsi y'ijuru gifite ubutunzi bwinshi n'icyubahiro cyinshi nko kuba ufite ubutware kuri Satani n'abadayimoni. Kubera yuko iyo umuntu akiranuka ntabwo wirirwa ujya kwisobanura ku mbaraga yariyo yose y'umwijima uyibwira ngo ngewe ngo urambona ngo uranzi ngo ngira gutya ngo nkambera gutya. Oya, ahubwo Imana ubwayo itura muri wowe, ubwiza bwa Kristo bukagutwikira, Yesu akaba muri wowe imbere. Niko Yohana 1:4 hambwira ngo bana bato ntimugire ubwoba, kubera ko uri muri mwebwe aruturi mu babisha bana.
Imana nihimbazwe cyane. Umubisha wabera ni Satani, kubera ko niwe wajugunywe ku isi kugira ngo abagerageze, atugerageze, aturushye, atunanize. Haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo rero Yesu yuwumvise ugakizwa cyangwa ntukizwe, igihe kiri bugufi ko agaruka agatwara itorero rye. Biragukwiriye yuko wikiranura bikitwa uyu munsi. Nyamuneka biragukwiriye gushakisha imibereho yo kubaho mu buzima bwejejwe, gushakisha guhita ukupa cyangwa se uhagarika utuyira two ku ruhande twapanya useseramo kugira ngo ugire ibyo wirangiriza uko ushoboye. Oya, ahubwo ikintu cyose ukora mu mibereho yawe gikorere guhesha Data icyubahiro, kubera yuko niko ijambo ry'Imana rimbwira muri Samuel wa mbere ibice 2:30 haravuga ngo abantu umuntu yubashye Imana Uwiteka nawe aramwubahisha. Haleluya. Wakubaha Imana bikuruhije, byaba bikuremereye, uko bizamera si ibyawe kumenya. Nagira ngo nkubwire ngo ufite umugabane n'umurage kukubahwa n'Imana ikakubahisha n'ibyayo byose yaremye, kubera yuko wayubahiye ahiherereye. Ndagira ngo ngusabe wowe unkurikiye aka kanya wige gukiranukira Imana ahiherereye, ubishobore no kuhagaragara. Ariko mu by'ukuri abantu benshi kizambi kibatsindira ahiherereye mu migambi yo mu mutima wawe. Mbere yuko utangira gukora, baho mu mibereho yera kandi hesha Imana icyubahiro. Mu buzima bwawe bwa buri munsi aho abantu batareba, baho mu mibereho yejejwe nubwo uri mu isi yanduye. Haleluya. Nukuri n'iby'igiciro cyinshi kuba umwana w'Imana isumba byose. Muri iyi si tujya dufata za insurance, uteganya yuko uzarwara, kwivuza bikaruhanya cyangwa se bikaguhenda, ukakoresha ubwenge bw'abantu ukishyura mbere ubwisungane mu kwivuza kugira ngo igihe nikigera uzabashe kwivuza kandi bitaguhenze. Ariko niba hari insurance ibaho y'agaciro kenshi, nukwakira Yesu nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe, nugukizwa kandi ukabaho mu mibereho ikiranutse. Ibi bintu ntago ari umugani, abera batubanjirije barabikoze. Imana irabahamya. Enoki Imana yamwimuye akiranuka, Eliya Imana yamujyanye adapfuye ajya mu ijuru, n'abandi benshi Imana ihamya yuko bakiranuka kandi bakiranutse. Haleluya. Egiye ngo nkubwire ngo rero ntabwo ari twebwe torero rya mbere ryo gukiranuka. Dushobora kuba generation ya nyuma Yesu azagarukiramo, ariko si twebwe twabanjije kumenya Imana no kuyikiranukira. Oya, hari abandi babanje kandi barabikora, birakunda, barabigerageza, biremera, barwana intambara, bamena amaraso, batanga iby'igiciro bari bafite kugira ngo uyu munsi tube duhagarara tubashe guhamya Kristo. Nuko habaye abagabo n'abagore b'intwari bahagaze mu gihe kitari cyoroshye, ariko bakera kandi bari mu isi yanduye. Imana nihabwa icyubahiro. Nagira ngo nkubwire ngo iki ni igihe cyawe guhaguruka kugira ngo umuremyi wawe ahimbazwe cyane, kugira ngo Imana yakuremye ihabwe icyubahiro, kugira ngo ugaragaze kubaho kw'Imana mu ngeso zawe, mu mibereho yawe. Yewe sina ngombwa kuhera kure ubibwira abari hirya no hino. Nushaka uhere mu rugo aho, nushaka uhere mu muryango, nushaka uhere mu baturanyi, nushaka uhera aho ukorera. Reka icyubahiro cy'Imana kigaragare mu buzima bwawe, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Haleluya. Imana nihimbazwe cyane. Nagira ngo nkubwire ngo Kristo yagiye kudutegurira mu ijuru aho tuzaba. Yubatse inzu zawe imyaka myinshi, yarayirimbishije igihe kinini gishoboka kugira ngo uzabeho mu buzima bwiza bw'iteka, mu munezero w'akaburarugero, nta rupfu, nta byago, nta makuba. Ariko ukwiriye ikintu kimwe, ariko kumva kandi ukumvira ijambo ry'Imana, ukabatuka mu bubata bwa kamere, ukabatuka mu kuvuga ngo twebwe iwacu mu Basinga bigenda gutya, mubega nuko tubikora, twebwe iwacu ntawe batunga urutoki, iwacu iyo bamutunze urutoki aruzaho. Oya, iwacu nta muntu, oya, ntawe ujya ufata uko yiboneye. Oya. Haleluya. Hambere hashize higeze gutera imvugo abantu benshi bakunda gushira isoni, ibintu yakumva bitaje mu rugero bishakamo, akavuga ngo ntibishoboka ntawe iwacu wapfuye atyo. Imana nihimbazwe cyane. Nagira ngo nkubwire ngo nuba ari umwana w'Imana isumba byose, ukaba ushaka kujya mu ijuru, ukaba warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, biragukwiriye yuko wiga uko abiwacu babaho, nuko bavuga, nuko bagenda, kuruta uko wiga uko isi bigenza, kubera ko iby'isi bizarangirira ku isi nyine, bizarangirira Gehinomu. Haleluya.
ariko twebwe abana b'Imana isumba byose, babandi twumvise muri Petero wa mbere 2, ishyanga ryera, ubwoko bwatoranijwe, abantu Imana yaronse kugira ngo bamamaze izina ryayo. Imana nihimbazwe cyane. Uri umuntu udasanzwe, wikwifata ukutare, wibaho uko bakanaka babayeho, ahubwo shakira imibereho yawe mu ijambo ry'Imana, mu mwuka wera, mu bantu umunsi ku munsi, mu cyubahiro cya Data umuremyi wawe. Haleluya. Imana nihimbazwe cyane. Nagira ngo nkubwire ngo Imana iriho, irakora, ishobora byose, nta kinanira, kandi wubashye Imana nawe iramwubahisha, byaba mu bugingo bw'iki gihe ndetse n'ubuzaza. Imana nishimwe. Ntabwo ukwiriye gukurwa umutima n'ibihe, ahubwo ukwiriye kuba maso, ahubwo ukwiriye kuzamura ibyiringiro byawe ku muremyi wawe waremye ijuru n'isi, kubera ko ntahinduka, niyivuguruza, ntananirwa, ntapfa, ntatsindwa, ntakangwa n'ibihe, yahozeho, ariho, kandi azakomeza kubaho. Imana nihimbazwe cyane. Haleluya. Ndashaka gusubiramo iri jambo. Ubuzima bwejejwe ni ukubaho imibereho isangiye ubuzima na Kristo. Mu rugo rwawe wumve ko Yesu mubana. Ikintu wumva utashaka ko kigaragara imbere y'abantu, jya wumva gikojeje isoni cyane kugaragara imbere ya Yesu Kristo umwami n'umucunguzi wawe. Icyo gihe azagufasha n'ibyo utakabaye ushobora, kubera yuko imibereho yejejwe mu isi yanduye ntabwo umuntu we ku giti cye yabyishoboza, ariko twahawe umufasha ari we Mwuka Wera. Imana nihimbazwe cyane. Hano mu bice 8 bya Matayo twumvise ngo adutakisha ngo Abba Data. Imana nihimbazwe cyane. Aba ni ijambo ry'Igiheburayo ngo risobanuye data n'ubundi. Mu yandi magambo Umwuka Wera abatunihira avuga ngo data data. Data data bagirire neza, data data umva gusenga kwawe, data data batsindishiriza, data data bafashe. Kristo umutambyi wacu uri iburyo bwa data, uhora dutambirira, uhora tunihira, wo mu buryo bwa Melkisedeki, nta hwema, nta tuza, kugira ngo uzaraga ubugingo buhoraho, kandi atari ubugingo gusa, ahubwo uhabwe n'ingororano z'abakiranutsi. Imana nihimbazwe cyane. Haleluya. Njya ntangazwa n'amagambo ari muri Ezekiyeli mu bice bye 11 umurongo wa 19, avuga ngo nzabashyiramo umutima mushya, mbakuremo umutima ukomeye nk'ibuye. Imana nihimbazwe cyane. Ngo kugira ngo mbahe ubuzima bushya. Imana ikugambiriraho ibyiza. Icyo gihe ryari isezerano rihabwa Abisirayeli, kubera ko bari baratandukiriye ku buntu Imana yabahaye, ariko basezeranijwe kuzongera gucungurwa. Ntabwo Imana ikunda umutima unangiye, ntabwo Imana ikunda umutima wibuye, ntabwo Imana ikunda umuntu wumva yaragezeyo waramenye ku kigero gihagije. Hoya, ijambo ry'Imana riravuga ngo ngwanya bibone, ariko abicisha bugufi nk'abahera ubuntu. Imana nihimbazwe cyane. Ushobora kuba warize cyangwa ukigisha, nagira ngo nkubwire ngo ibyo ntago bihagije. Bibiliya yera iratubwira ngo wibwira ko hari icyazi, amenye ko nta cyazi ushingiye ku byo yakabaye amenya. Iki ni igihe cyawe rero cyo guca bugufi, ukamanura ibyubahiro byawe no gukomera wiyiziho, ukazamura icyubahiro cy'Uwiteka Nyiringabo, kubera ko kubibira muri uyu mubiri upfa ni ugukorwa n'isoni, ni ukuruhira ubusa, ariko kubiba mu bugingo buhoraho ni iby'igiciro cyinshi, kubera ko ni ukwiteganya uyu munsi ndetse n'igihe kizaza. Petero yabajije Yesu aravuga ngo twebwe abagukurikiye udufiteho umugambi ki, bizagenda gute? Arababwira ngo nzabaha 100% mu isi, no mu ijuru mbaho ubugingo buhoraho. Haleluya. Imana nihimbazwe cyane. Ibindi byose birenze Imana ni ugukorwa n'isoni, bigira umumaro muke, bibaha akanya gato, igihe kikagera bikibagirana, nibyo gutera agahinda no kwiheba. Ariko umuntu washoye ubuzima bwe muri Kristo ni umutsinzi ndetse no kurushaho. Nagira ngo nkubwire ngo Imana iragushakaho kubaho imibereho yejejwe kandi uri mu isi yanduye. Haleluya. Kubera ko yatanze ibikoresho byose bishoboka, kugeza naho yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo yishyure imyenda y'ibyaha n'ibicumuro by'abari mu isi. Nibyarekera aho ngaho, isanga kwezwa rimwe gusa ntabwo bihagije, ahubwo itanga Umwuka Wera kugira ngo abane natwe, adushoboreshe byose, atubashishe byose kubw'izina rye ryera ry'icyubahiro. Imana nihimbazwe cyane. Ukwiriye kubaho mu mibereho yejejwe, mu mibereho y'amahoro, mu mibereho irema ibyiza, mu mibereho yifuriza abantu byiza, mu mibereho izana urukundo, mu mibereho itangiza imitima y'abantu, mu mibereho ihindutse, mu mibereho isabira abandi, mu mibereho ikurura icyubahiro cy'Imana no kubaho kwayo, kugira ngo izina ry'Imana umuremyi wawe rihabwe icyubahiro. Haleluya. Kubera yuko nutanabikora ntago bizakubuza gucirwaho
iteka, kubera ko Imana nubwo ari umubyeyi ariko nanone igirakara kandi umujinya wayo nta kibasha kuwugukiza. Haleluya. Ni byiza rero ko wikiranura n'Imana, bikitwa uyu munsi, bikitwa aka kanya, kubera ko Imana ni umutunzi w'imbabazi. Mu by'ukuri ibabarira gukiranirwa kw'abari mu isi, ariko nanone ntabwo ikunda umuntu winangira, wigomeka, wigira ruharwa, witandukanya nayo. Oya, kubera ko iyo ari Imana igira imbabazi ziri aho gusa zidafite ikindi kintu kizikurikiye, ntabwo iba yaraciye Satani ngo imuvane mu ijuru imujugunye hasi, kubera ko yari umuririmbyi uhambaye. Rushoferi yaririmbaga amajwi menshi kandi meza yo guhimbaza Imana, ariko igihe kigeze ngo yizamuye yumva icyubahiro cye agiye kugisumbisha ibindi byose byaremwe, akareshya n'Imana, birangije Imana iramuhana imujugunya ku isi. Uyu munsi nta gaciro agifite, uyu munsi nta bushobozi agifite, uyu munsi ibyo agerageza gukora ni ukugira ngo yirehereze benshi azarimbukane nabo, ariko ntabwo afite iherezo ryiza. Imana nihabwa icyubahiro. Baho mu buzima butumira Imana mu mibereho yawe. Bana n'Imana, wibana nayo kuko wishimye, wibana n'Imana kuko wasetse, ahubwo no mu gihe cy'amakuba, no mu gihe cy'intambara, no mu gihe cy'ibyago, no mu munezero mwinshi, nturengwe, ahubwo ubeho imibereho. Niko Petero yatubwiye ngo ubeho utinya uhinda umushitsi mu gihe cy'ubusuhuke bwawe. Haleluya. Imana nihimbazwe cyane. Abantu bafite imitima yabaye akahebwe kandi bari mu nzu y'Imana, nagira ngo mbabwire ngo iki ni igihe cy'ubuntu Imana iduhaye iminsi y'inyongezo. Hindura ibyo bihe, hindura iyo myumvire, shyira hasi kumva ko wagezeyo, ahubwo uracyari umusirikare, uracyari ku rugamba, uracyambaye imyambaro y'urugamba, nturatabaruka. Ongera ugire inyota nshya, ongera ushake mu maso y'Imana, ongera usome Bibiliya yera, ongera wumve icyo ijambo ry'Imana rivugana nawe, ongera ugambirire guhinduka kandi ubikore kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Kandi atari kuri ibyo gusa, rwose Imana ibasha guhabwa icyubahiro iranagifite gihagije, wakiranuka cyangwa ntukiranuke, ahubwo kugira ngo ubitse ubugingo bwawe mu butunzi bwiza bwo mu ijuru butangirika, kubera ko wagutangiye igiciro ari we Kristo umwana w'Imana isumba byose. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ikiguzi cy'ubugingo bwe kirakomeye kuruta ifeza n'izahabu. Haleluya. Imana nihimbazwe cyane. Ndatekereza ko aka kanya hari ahantu umaze kuva hakagira aho ugera, bitewe nuko hari ijambo ry'Imana ririmo kuvugana n'umutima wawe, bitewe nuko hari icyo Kristo ashaka kubacyo. Haleluya. Imana nihimbazwe cyane. Ishyaka ryose ritazana ubwiza, guhirimbana kose kudahesheje Imana icyubahiro, guhirimbana kose kutifuriza ibyiza bagenzi bawe, umuhate wose, amazina yose yaba ariho arakomeye cyangwa yoroheje, wumva atarema amahoro, adatanga ineza, nawe ubwawe ataguhaye gutuza, nagira ngo nkubwire ngo uwo murimo ni uwa Satani kandi uzakurimbuza, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo nituva muri iyi si imirimo yacu izagenda iduherekeje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ushobora kuzava mu isi impanda ivuze, Kristo ahagaze ku bicu. Ushobora no kuhava mu gitondo uri kuri moto igakora accident cyangwa imodoka, cyangwa uri no mu nzu. Hari n'abajya ngo baryama ntibabyuke. Mu by'ukuri isi nuko imeze, n'urugendo, n'amasiganwa. Nagira ngo nkubwire ngo igihe cyawe ni iki cyo kwikiranura n'Imana, cyo guhindura imyumvire, cyo gufasha hasi abagukomerekeje, cyo gufasha hasi abakubabaje, cyo gutura iyo mitwaro wikoreye y'abantu baguhemukiye. Oya, ntabwo uri umucamanza mu mutima wawe, si muri gereza, uri umwana w'Imana isumba byose. Rekura bigende kugira ngo usingire kwera guturuka ku Mana, uhindurwe uwera muri Kristo kandi uzaraga ubugingo buhoraho. Amina. Haleluya. Imana yacu nihabwa icyubahiro. Ndimo gusatira umusozo, nagira ngo dusome ijambo ry'Imana mu Bafilipi ibice 3 n'umurongo wa 20, twumve ikintu hatubwira. Haravuga ngo naho twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza ko azava, ari we Mwami Yesu Kristo, uzahindura uyu mubiri wacu wo gucishwa bugufi kwacu akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose. Imana nihabwa icyubahiro. Twebweho iwacu ni mu ijuru,
twabona bike muri iyi si, twabona byinshi cyane, twabona iby'igiciro, twabona ibiciriritse, twabaho twishimye imyaka myinshi, twababara igihe kinini, twanezerwa iteka, twebweho iwacu ni mu ijuru. Kandi hari ikintu dutegereje kiri special, kidasanzwe, dutegereje ko umukiza azaza, kuko umucunguzi wacu ni hazava. Haleluya. Ngo igihe azafatiye imibiri yacu ibora, icishwa bugufi, isuzugurika, ngo Imana nihimbazwe cyane, akayihindura mu yandi magambo, niba navuga ngo akayivunjira, ahari umubiri upfa ucishwa bugufi, ubora wangirika, akahashyira kutabora, ahari ugucishwa bugufi akahashyira icyubahiro, ahari umubabaro akahuzuza umunezero, ahari ukwiganyira n'ubutayu akahuzuza amashimwe n'ubuhamya n'indirimbo zikomeye. Kandi ngo ntibirekere aho ngaho, Imana nihimbazwe cyane. Umurongo wa 21, uzahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi kwacu akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe. Imana nihimbazwe cyane. Ntabwo azawuhindura ngo awuhe karitira aho ngaho hagati gusa, basi uve mu kubora, uve mu kubabara, awushyira ahantu hari aho hari medium. Oya, ahubwo ngo azawuhindurira kimwe, ngo awushushanye nk'umubiri w'ubwiza bwe. Imana nihimbazwe cyane. Nta nubwo bizarekera aho ngaho, kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose, ari ibyakunaniye, ari ibikuremereye, ari ibyo utabasha. Nagira ngo nkubwire ngo nuha Kristo ubuzima bwawe, umutima wawe, intekerezo zawe, umubiri wawe, abasha kwigandurira byose, kuko abifitiye ubushobozi. Kandi yarangiza akakuvunjira uwo mubiri umenyerwa n'ibyaha n'ibicumuro n'isindwe n'ubusambanyi na kamere n'ibibi byose n'inzangano n'ishyari n'igomwa no kwiyemera no kwishyira hejuru no kwibona no kwishakira ibyawe abandi wumva badakwiriye no kubaho kwese. Nuha Kristo ngo azawuhindura kushushanya, awugire nk'umubiri we, kandi uwo mubiri ngo uzaba wuzuye imbaraga, kandi narangiza ibiwurimo byose ngo abigomororere, kubera ko afite ububasha n'ubushobozi byose abihindurire kumuhesha icyubahiro. Haleluya. Imana nishimwe cyane. Turasoma nanone hano ijambo ry'Imana ngana ku musozo mu bice by'Abaroma 12, umurongo guhera ku wa 1 kugeza ku wa 3. Haravuga ngo bene data, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza, bishimwa kandi bitunganye rwose. Ndababwira umuntu wese muri mwe mbwirijwe n'ubuntu nahawe, mwe kwifata uko mutari, ahubwo mutekereze mwitonze nk'uko Imana yagereye umuntu wese kwizera. Imana nihimbazwe cyane. Twumvise iri jambo Paulo yanditse muri iki gitabo cy'Abaroma rivuga ngo mwe kwifata uko mutari, ndabinginze ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera kandi bishimwa n'Imana. Yaba kwera mu isi bitashobokaga, Paulo uyu ntago yabivugiraga mu ijuru, ntabwo yari kwirushya abyandika. Haleluya. Ahubwo nuko yarazi ko kwera bibaho kandi bishoboka, kandi ubuzima bwejejwe mu isi yanduye bushoboka. Ariko atanga ikintu kimwe yihanangirije, aravuga ngo mwe kwishushanya n'ab'iki gihe nabo muri iyi si, ahubwo muhinduke rwose mugize umutima mushya. Haleluya. Muzibukire ibyabo, mubibarekere, muhindukire, kubera ko ntabwo muhuje umugabane, ntabwo muhuje igihugu, ntabwo muhuje icyerekezo, muri abana b'Imana isumba byose. Mu Bafilipi hatubwiye ngo tuhategereze ko ariho umucunguzi wacu azava. Twebwe turabe ijuru, dutegereje ko azava mu ijuru, ibyiringiro byacu niho biri, gutabarwa kwacu niho guturuka. Muri iyi si hagira udufasha koroherwa cyangwa ntabigiremo uruhare, ibyo si ibyacu kumenya. Twebwe twamaze kuregitaringa mu bwami bw'Imana, twamaze guturamo, niko Abefeso havuga. Imana nishimwe cyane. Mu bice 2 guhera ku murongo wa 1 kugeza ku wa 6 aravuga ngo kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi.
ntabwo yahisemo kuducira urubanza, ntabwo yahisemo kuturimbura, ahubwo ngo yadutangiriye Kristo, amaraso yatwezaho ibyaha n'ibicumuro, ngo kandi twimanye na Kristo ahantu ho mu ijuru, turi abatware, turi abatsinze, turi abana b'Imana isumba byose. Nagira ngo nkubwire ngo niwe murage wawe, uwo nguwo niwo mugabane wawe. Icyo ngicyo ni Imana yabonye kigukwiriye, si ukwiganyira, si ugukiranirwa, si ukubaho nk'uko abantu bashaka kubaho. Oya, byaba ari ikibazo gikomeye cyane uri umurokore uyu munsi ukizwa kuko ntawe muntu wagututse, ejo yagutuka ukaguka bivamo. Iyo ni imibereho yo mu bwana. Umwana muto iyo yikubise hasi ararambarara agasaza imigera akarushaho kwiyanduza cyane, ahamagara mami, dadi, gutya, tantine, anti, kugira ngo barebe ko yaguye, nyine bamubwe oh pole, sorry, wababaye, komera. Ariko twebwe turi abasirikare, turi abana b'Imana isumba byose. Niba hari naho wasitaye, Satani akugabyeho igitero, wenda anyuzaho wumva wiringiriye cyane hakakugusha, nagira ngo nkubwire ngo iki nicyo gihe cyawe cyo guhaguruka mu mbaraga ukavuga ngo Mwami mbabarira, nasubiye inyuma, iki niki cyarananije, ibi nibi byarangushije, aha ngaha naratsinzwe, ariko mpisemo guhaguruka bushya. Umwuka wera w'Imana azakubasha gukomeza, azakubashisha kugenda, azakubashisha gutsinda, azakubashisha kurabagirana, azakubashisha kwera no kwezwa kugeza Kristo agarutse. Haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo turi mu bihe bya nyuma. Iki si igihe cyo kudamarara, ni igihe cyo gutunganya inzira zawe n'Imana. Iki si igihe cyo kwiheba ngo utangire kwiba utaraburara bitewe nuko akazi kahagaritswe na COVID, ahubwo ni igihe cyo gushakisha ubugingo buhoraho, ni igihe cyo kubitsa mu ijuru ahari ubutunzi butangirika, ni igihe cyo gushaka adresse yawe yo mu Mana kugira ngo ubashe gutura by'ukuri kandi ushikamye muri Kristo Yesu. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndagushimiye cyane kubera ko wateze amatwi ijambo ry'Imana. Imana iguha umugisha. Nagira ngo unyemerere ngusengera aka kanya. Data mu izina ryera rya Yesu Kristo risumba amazina yose, ngo haye icyubahiro. Ndagushimira uyu mwanya w'ijambo ryawe Jehova. Ndagushimira kubwo umuntu uvuganye n'umutima we. Ndagushimiye kuri ijambo ryuzuye guhindura kandi rimaze guhindura imitima ya benshi, kubera ko ijambo ryawe rivuga nk'uko imvura na shelegi bigwa bigasumya ubutaka kandi bukera imbuto ntirisubireyo ntacyo rikoze. Mwami, ni kuri ijambo rimanukiye guhindura imitima ya benshi kugira ngo babashe kubaho mu mibereho yejejwe kandi mu isi yanduye. Nsabiye umuntu wese wari ukurikiye ijambo, imbaraga y'Umwuka wera ibasha kumugeza ku rwego rushimishije rwo kwitandukanya, rwo kurobanura ibidakwiriye mu izina rya Yesu Kristo, rwo gutumbira mu buryo bw'umwuka, rwo kubaho mu mibereho ifite ibyiringiro bishya mu izina rya Yesu, kugira imibanire n'ubusabane n'Umwuka wera, komatana na Kristo no kubaho mu buzima buhembuwe bw'ububyutse bwuzuye mu mwuka n'imbaraga no kumva ijambo ry'Imana. Icyubahiro n'ubutware ni ibyawe Mana. Urakoze yuko utsindishije uwumvise iri jambo, urakoze yuko wejeje umuntu wese Mwami Imana Nyiringabo wumvise iri jambo ryawe. Icyubahiro n'ubutware bikugarukire none n'iteka ryose mu izina rya Yesu Mwami wacu. Amen. Shalom shalom. Imana iguhe umugisha.